Wagize untabara we, abavandimwe banjye bazakwica sha, bazakwica nawe, ntabwo uzaba abana. Ewe, ambabariye ko ntazongera we. Ayiwe, nakoze iki we? Mbabarira, ayiwe, ayiwe. Bite? Ni byiza. What's up, chérie? Ni byiza shu. Nawe ndakubona ko watinze. Nari hari utuntu nagiyemo. Mumeze ute se? Meze neza. Ko twaburanye. Amasomo yageze se aba yaradutwaye ahubwo se. Ko nta kintu bavuga. Urambona. Baje bifashe. Shyamba. Ese we kuki mwa Iki se? Kubera iki mutageze no mu nzu basi? Oya, ni uko twashaka Sister kwicara wanjye hano ko hanze. yaduhaye karibu hanze, ariko hanze hari n'akayaga, nta kibazo. Okay, nta kintu bitwaye. Siko tutabazaniye n'icyo kunywa basi wowe. Aha ngo barahaze da. Oya, nta Ariko kibazo. kuki muzi iwacu ntimugire ikintu mufata? Oya, nta kibazo shu. Umeze ute se ku ishuri? Sha, ku ishuri nyine urebye biragenda gakeya. Ahubwo wowe ku ishuri umeze neza? Cyane, nanjye ku ishuri meze neza, ndi gutsinda amasomo. Bitewe na exam zirenda kuza. Examen ni ukwiga cyane nyine dushyizemo umwete. Sha, ntabwo uyu mwaka ushobora kuzaba uwa mbere pe. Uwa mbere gusa, noneho uzi mu rugo keza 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 keza. Ah, Yabaye urundi rwego. Wowe hose. Aha njye se ko banyibasira ngo ntabwo nzi ubwenge nk'ubwawe. Nawe uzabumenya chérie, simuvuga ku mubyeyi ajya gusobanurira. Ni ku mubyeyi umwe Yabyemera. ariko. Oh. Ni iki kimubuza ku buryo atagusobanuza se? Aba yigize busy ngo ejo ngo dufite ngo umuhate ikomeye, ngo ntabwo byakunda ntabwo. Yarate ntabwo ageze kunyiyunga. Byajya Yanyiyunzemo. umwegera. Koro! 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 Yapfuye Imana. Yapfuye. Jesus. Cyagenze gute, man? Yapfuye Imana. Kigiye ko kiri butumare niba ari ibyo. Ntusi niwe wakora bino bintu bimeze gutya, man. Ko byarangiye? Wa undi wundi wese ari he? Niyo ibizi musanze hariya nawe yapfuye, man. Iki? Ni satani muhutu. Byose ni kode ubiteye. Byose ibi byose. Man. Ngo Tumuhige, man. ushyiremo imbaraga, man. Karenge rino shyamba. Karenge rino shyamba. Nta kibazo namwerekera. Yigira umuntu urenze kubera ko muri classe aba ameze. Bana Shangiye yanjye. hagati aho ngaho mfitemo ikibazo. Kimeze gite se? Ya, mfitemo ikibazo, simuzi ko uncle wacu ejo bundi sinzi ukuntu nagiye, twagiye hariya ruguru muri iriya shyamba rya hariya ruguru, twumva ngo yafashe umukobwa w'abandi ku ngufu. What? Please, ibyo ngibyo nimubyihorere pe, niko bameze, niko bameze. Bya nyabyo? Ni ukuri pe. Oya, ntabwo mbyumva. Ah, ndi Ntabwo kumva mbyumva. byancanze, sinzi icyo ndi bukore. Oh my God, ni uncle wawe se? Uncle Cyangwa wacu. barabatuburira? Ngo uncle wacu Yes. wamenye ko ari wa wundi yarahindutse kuri rwa rwego rwo hejuru. Gufata ku ngufu? Eh, uzi ikirimo aho ngaho mo hagati? Ibaze ko na mama utubyara mu nda zacu arabashyigikiye. Ashyigikiye uncle? Arabashyigikiye. Ubwo si umubyeyi atekereza iki? Kuki mutahamagaye polisi? Jesus. Mwe dutatanira. Claude, byarangiye burundu burundu. Petit frère. Man, uzi ko nta kibuje. Cunga ahubwo se ntuzi ari hehe, urabona ibyarangiye. Ababwiye ibintu byanyu yababwiye. Mvumve. Umva ibintu utanyu utazana ibintu byo kwitana ba mwana hano kandi weho ahubwo reka dukomeze dushakashake turebe. Ntabwo byavamo. None se ikibazo uvuye aha ugiye aho mvuye nose turaca wese. Ese ubwo turamukura he? Hano Hari ruguru epfo mwageze se mwashyamba rya epfo hepfo mwageze. ntabwo nagiye kuko nari ndi hano haruguru njyewe. Tujye mwari wajya hepfo rero. Aho rero manuka mujye Turebe ko kureba. ariho kaba kagiye. Hano hepfo ntabwo twageze, reka tujye kureba. Nyine Twagiye. Ese ko muzahagarara? Polisi ese uri kumva nakifata nkahamagara umuryango polisi wewe byavamo. Wiki bivuze ngo nawe uri umufatanyacyaha. Oya yawe ndi umufatanyacyaha ako nawe utekereza ku muryango. None kuki uri kubitubwira nk'ikibazo? Keza please, nakubwiye gute? Kuki Umva. utumva? Ako se ubwo muri kudufasha iki koko? Niba umuryango wanyu ari abicanyi, niba ba anko wanyu bica, nyoko nawe akaba abashyigikiye, umva sinzongera kugaruka mu muryango wanyu, nta nubwo tukiri inshuti. Ngenda nitahe. Ahubwo ikindi musigare. Ase ko mugiye. Oya, ibyo ntabwo Keza ni ibiki twabishobora. ukoze? Keza ni ibiki ukoze? Ibiki se nkoze Utumye we? bagenda. Ase ibiki nkoze we? Ingegera. Kurusha bite byawe meze neza. Meze neza. Iyi mihanda nayo ujya uyinyuramo. None se mukuru wawe yanje bimeze bite? Mukuru wawe yanje ndamuhamagara kuri telefone, ohereza message kuri WhatsApp ntansubiza. Ni muzima ameze ate? Kameze neza se. Ameze neza. Ameze neza. Wamusize mu rugo se? Ya hari ahantu yagannyemo ukuntu ariko ameze neza. Ese reba nawe impamvu ndimo no kubaza ibi bibazo. Reba ishyamba ryanjye namuhayemo imigabane nsa nkaho wagira ngo turarifatanyije, sibyo? None mba ndimo ndumva ibintu bitandukanye, ibintu bibera mu ishyamba. Niyo mpamvu nkubwiye ngo wenda ubashe kumenya wenda ibirimo birabera, ugenda ube wamuha amakuru. Ibiberamo se ubwo bimeze? Uretse genda umubwire ngo njyewe namubwiye ngo ibiri kubera hano muri iri shyamba ryanjye ntabwo ari ibintu bizima, yongere akanguke, sibyo? Ese byagenze gute? Uretse wa mwana we yongere agaruke mu kazi akora ibyo twumvikanye, kubera ko nk'ubu ngubu numvise amakuru ndimo nagenda nyumva ukumva ndi kugera muri iyi mihanda ngenda numva amakuru ajyanye n'iri shyamba. Numva harimo ibintu bitandukanye ngo barimo baragiriramo abantu nabi, barafata ku ngufu. Ubwo ibyo byose ntekereza ko Ange nta raporo yigezamo. Neza ubwo nk'iyo nkuru iba yaravuye. Igihe mwahereye uyu munsi ndabamara. Si umwana ra. Ibintu ndi kukubwira, ibintu njye mba ndi kumwe n'abavandimwe uretse banjye. tuza. Wowe urumva uri umwana cyangwa se nta nubwo we dufatanyije, ariko noneho ikiriho ni uko ugomba kongera ukabwira mukuru wawe. Wenda sinzi ukuri bumubwira, kuramubwira ko twahuye, ngerageza kumugutumaho umubwire ko Ejo ngereranyije wenda ejo nka saa 9 za nimugoroba uzamubwire ko dufitanye inama kandi agomba kuboneka kuko imigabane afitemo hano ni myinshi, ndetse nibiba wenda ari ibishoboka nkabona bigoranye imigabane ye nzayimusubiza. Umubwire gutyo. Wenda ko bidateye ubwoba. Ntabwo biteye ubwoba, ikintu kiriho aboneka. Numvise amakuru rero nayo ndatandukanye, numvise ngo akana kari kubana na Keza. Mwese ubwo urumva atari ya deal kuko harimo harafatirwamo utwana duto. Sinzi rero niba ibyo bintu waza kubimubwira cyangwa nawe ukaba wari usanzwe ubizi. Iyo nkuru ni ahantu nyizi njye ni umunwa w'abantu mari wese ubizi, ni umunwa w'abantu, ahubwo ni nk'ishyari naho ibibera mu ishyamba ni ibisanzwe naribi pe. Ibyo ni umunwa w'abantu, ni uguteranya abantu. Ibyo simbizi makubwo nyine ubwo ejo muzabivugana. Okay, ntacyo. Bose kwiri ntangiye no kwira ayo bagiye mana yaje rwose bagiye ko Fabien nawe ikindi abana bigana na Keza bari kugenda bahwihisa utugambo hanze aha ngaha nyine bavuga ibijyanye no mu ishyamba ryanjye, ngo barafatiramo abantu guhanaguyemo n'umuntu. Ibyo byose urantekereza ko ahanje sinzi niba abizi, sinzi niba yabizi akabamisha amakuru, ariko wowe ugenda umubwire gutyo byibuze wenda ashobore, kuko ingero zirahari ni nyinshi cyane. Nk'ubu bundi hari abakiriya bari baje kureba amabuye ngo batangire bacukura amabuye, murabizi nyine, cyangwa se wowe ndumva undimo navuga nkaho ariko warabizi ko iri shyamba ryanjye ririmo amabuye y'agaciro. Abo bakiriya baraje mbwirwa ko bahise basubirayo, ariko bitandukanye wenda bigendeye ku mihanda aha ngaha ibintu bigenda bivugwa birasa naho bo bagenda bumva amakuru ugasanga bisobe bijyanye n'uko bishobora kuzahombya iki business yanjye. Naribi ndamubwira Anje ugenda umubwire ko uyu munsi nimugoroba dufitanye inama ntaze kubura, agera aha ngaha tugira ibyo twigaho bijyanye n'ibyo bintu byose ngenda numva tubihe umurongo, niyanga umubwire ngo ubwo ibizakurikira harabizi. Sibyo? Nta kibazo. Sawa. Y'umukobwa igihe mwarahere mwese ndabumara, nta wundi muntu uzongera kubabaza.